Yatuye gukomera. Cyari Amana. Wasuye Lazaro. Amazi kasira. Cyari Amana. Ubujyane bwose. Pakitare Milano. Urera kandi uracyaruka. Uri ijotashi. Uri kuwa shayi. Uri meni ekuwa. Uri ekae. Uri meni yase. Ememo eta. Meni yase ekuwa. Shayi moni. Eta. Meni yase. Shayi. Meni. Ekuwa. Eta. Meni yase. Shayi. Ekuwa. Mwizina Yesu. Uracari Amana. Turakuba Amana. Urahagaha. Muri iteraniro. Mwizina Yesu. Yemere utanga ubyaro. Yemere utanga gushaka. Mwizina Yesu. Nikimbaraga y'Imana. Kureba amazi. Buri muntu wese akira amazi y'umugisha. Yakira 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 amazi. Yakira amazi y'umugisha. Yakira amazi y'umugisha. Yakira amazi. Goliath. Yakira amazi y'umugisha. Yakira amazi y'umugisha. Yakira amazi. Mana yacu urakoze Mana turagushimye kuko ukijije abantu bawe Mana dusengeye amazi reka yibuke amaraso yawe yimbaga n'amaraso y'abakazi bawe buri muntu wese uvuga byangaha yakira igitangaza cyawe abakeneye uko barwone bakeneye kubyara bigone abakeneye kwishyura amadeni yishyurwe mu izina rya Yesu urakoze kurumwa abandi urakoze tukumenya amashuri y'umuntu icyurire cyawe mu izina rya Yesu. Bande b'umuntu bumvisha ubwiza bw'Imana bakumva imbaraga z'Imana bakumva gukora kw'Imana bagaruke batere hariya eshatu mu izina rya Yesu rimwe kabiri gatatu Mani mvuganye nanjye ni umuntu wese nahagarara arebe mu kiganza cye kireba mu kiganza kimwe cy'ibumoso wari kirebamo gutya kirebemo gutya kirebemo gutya kirebemo ikiganza cy'ibumoso kirebemo kiba kiregeye Imana namwe ngo ari ibintu bitatu mu kiganza cyawe hari ibintu bitatu mu kiganza cyawe ukeneye ndasenga uri kubyandika wowe wandike ndagerageza gusenga uri kubyandika Imana mu izina rya Yesu ntihagaze mu gutwara imbaga y'ijambo ryawe na ibindi byifuzo banditse mu kiganza cyawe cy'ibumoso buri muntu wese ubisubize mu izina rya Yesu reka marayika ushinzwe gusubiza ibyifuzo amanuke aze muri iteraniro asubize ibyifuzo bari kwandika bandika ku biganza marayika w'Imana utazi kwandika apfa kwandika marayika w'Imana ashinzwe gusubiza Imana uracyariya uravuga bikaba wafite bikomera Ujyane bose ntakutarengera cyangwa ryawe yarabiyemo nuko gukora hasi wandikira ibisazo biragenda wandikira amadeni aragenda wandikira uburwayi buragenda hagende bandikira mu ntoki yawe bandikira amadeni agende andikira uburwayi bugende andikira ubushomeri bugende andikira ubugumba bugende mu izina rya Yesu andikira byandikire bigenda mu izina rya Yesu urakoze bwanjye ukungana n'abandi ni mu izina rya Yesu reka yabashije gukomera uko yakunze